umwana w'umukobwa usa nkuko nasaga ubu ngubu mbyaye kane murabona atayarapfuye kera n'agakobwa keza mbese banyitaga misi ku ishuri twize hamwe arabizi ntabwo mbeshya kubera ko ku ishuri murabizi ko batora abakobwa beza ku ishuri nari misi banyitaga lisite lisite nyine ni kwa kundi batwe bamanikaga abakobwa muri buto twariza abahungu umukobwa mwiza mu kigo Ah oui. Ningeze muri tronco minuko nabisanze ngitanga ngira imana bankiraho. Ubwo urumva naragakobwa keza. Ariko kubera ko nari mfite ibanga ry'ibijya bintu nababwiye. Cyambere kugira gute uyu mujyanama ari hano. Yajyaga nyicaza akambwira ngo icara ngo uhane ndinyogosenge. Nanyo kugira nta sugira nta mwene wanyu ugira icara ngo uhane naze hano mu mujyanama. Igihe cyaje kugera nibyo mwisengeneza wanjye Imana hari ibintu bine byafashaga ubuzima bwanjye nashatse kubwira abajene bari hano cyane cyane abana b'abakobwa Zaburi nshya Haleluya Amen Haleluya Amen Haleluya Amen Haleluya Amen Amen Mani shimwe. Hallelujah. Hallelujah Jehovah Jireh. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nitwa Lilian. Nanje nitwa Mutafi. Lilian wa mahoro. Mukobwa wa Gasasira Marseille. Nakaneza Konsesi. Umwana wa Gasabo. Hallelujah. Yivuga cyabana b'Imana. Hallelujah. Ndashima Yesu kuko yambabariye. Amen. Imana ishimwe. Amen. Magazanga nshaka kubashimira uyu mugabo turi kuririmbira. Ndashima Yesu ko ajya akiza ibyaha. Yarangiza akomora n'inguma z'umutima. Zo mu mutima kwe. Ajya abasha gukiza ibikomere by'umutima, akomora inguma z'umutima. Umuntu akajya agenda yidunda nk'umuntu wabigezeho ariko kubera umunezero wa Yesu. Haleluya. Reka mbabwize ukuri. Nugera mu nzu y'Imana ntunezerwe. Isi iratubabaza. Ubu niba twicaye aha turi kubyina, ujya kumva Satani arakongoreye akakubwira ngo nubwo uri guceza gutya, nta mufuka nta kirimo. Ariko niba ugize amahirwe yo kuza mu nzu y'Imana, maximiza ukore uyo bwabaga unezerwe. Kuko mu nzu y'Imana niho nabonye haba umunezero wuzuye. Na Yesu yarabivuze ngo ndashaka kubaha umunezero wanjye, ngo hanyuma umunezero wanyu ube wuzuye. Munyemerere munezererwe mu nzu y'Imana. Uyu Liliane rero yahuye n'ibintu bimubabariza umutima. Ubundi ndebye ntabwo wabona ko nigeze mbabara. Murabona nta umwana wavukiye ahantu wasobanutse. Ndashima Yesu ko ajya yemera kutunyuza mu mibabaro kugira ngo azaduhinduremo abantu badasanzwe. Nje kubahamiriza ko ari Kristo umara umubabaro. Navutse nk'abandi bana hanyuma amateka yaranze u Rwanda murayanze mu gihumbi kimwe 1994 navutse mu muryango w'abantu umunani bose baricwa nsigara mu mujyi wa Kigali ndi umwana w'umukobwa mfite imyaka umunani nimbabwira ubu buhamya sinshaka kubakura mu mwuka ahubwo ndashaka kubabwira imbaraga za Kristo uyu tubabwira ujye ubasha kumara inguma z'umutima agatanga umunezero no mu gihe ibyaka kunejeje bidahari muranyumvishe hanyuma arandera antoza ikinyabupfura ngira amahirwe nza mu nzu y'Imana nasimbutse ibintu byinshi hanyuma ngeze mu nzu y'Imana njya ku ishuri nk'abandi mpamvu mvuze ubu buhamya nuko hari abanyeshuri nababonye numva ndanezerewe ndashima Imana ko ari Imana igira rigakuza yarangiza igafata umwana ikamujyana ku ishuri mama watamwicaje ngo amubwire ngo umva mwana wanjye mwe mwagize amahirwe ba mama wanyu muza bababwiye uzitware gutya niba babafite ariko n'utamufite afite uwo babana akamubwira ngo bitwara gutya babigenza gutya abo twabanaga babikoze uko bari bashoboye mu gihe cyabo hanyuma ngeze ku ishuri Yesu angirira neza ampagakize njya mu nzu y'Imana hari ibintu bine byafashaga ubuzima bwanjye nashatse kubwira abajene bari hano cyane cyane abana b'abakobwa nta mpamvu nimwe ufite Bibiliya yarambwiye ngo icyakora koko kubaha Imana iyo gufatanyijwe no kugira umutima unyuzwe bivamo inyungu nyinshi
hari ibintu byafashije ubuzima bwanjye kugeza uyu munsi kubera ko nari nzi ko ndi imfubyi buri buri dafite n'ikintu na kimwe naricaye nigira inama mbwira Liliane ndamubwira ngo nta muntu ubaza uzagira icyo kumarira z'abafite ibindi agushakaho ukwiriye kwimenya cyo ni cyambere ukwiriye kwimenya kugira gute ukwiriye kwimenya wamara kwimenya ukanyurwa ukanyurwa na duceye ufite utwo baguhaye uko tungana kose ukanyurwa natwo ibyo ndabibwira abana b'abajene bari hano ariko mbibwira na n'abamama bagenzi banje kuko abamama benshi bari guta ingo zabo kubera ko bananiwe kunyurwa nabo bari kwimenya kunyurwa hanyuma kongerekaho kwihangana kubura umwana w'umukobwa usa nkuko nasaga ubu ngumbyaye kane murabona ataye arapfuye kera n'agakobwa keza mbese banyitaga misi ku ishuri twize hamwe arabizi ntago mbeshya kubera ko ku ishuri murabizi ko batora abakobwa beza ku ishuri nari misi banyitaga lisite lisite nyine niko akundi batwe bamanikaga abakobwa muri mudoto twagize abahungu umukobwa mwiza mu kigo Ah oui. Ningeze muri tronc commune uko nabisanze ngitanga ngira imana bankiraho. Ubwo urumva naragakobwa keza. Ariko kubera ko nari mfite ibanga ry'ibijya bintu nababwiye. Cyambere kugira gute kwimenya. Cyakabiri kunyurwa. Ikindi kwihangana. Ngira umugisha Kristo amaze kunzana mu nzu ye hanyuma ngerekaho gusenga. Imibabaro yanjye n'agahinda kanjye n'ibibazo byanjye bya bindi abana b'abakobwa bagira naba nagenda nkabibwira Yesu nkabyandika nkamubwira ngo nkeneye iki hanyuma angirira neza ndarangiza ndiga secondaire ndayirangiza ngira n'umugisha urumva umwana wakuze gutyo Imana iza no kumpa umugisha nyobora abanyeshuri barengaga 800 ndashima Yesu ko ari wujye utugirira icyizere akaduha nishingana Imana ishimwe icyakora koko kubaha Imana iyo bifatanyije no kugira umutima unyuzwe bivamo inyungu nyinshi nari mfite rero umujyanama wanjye wajyaga ungira inama akambwira ngo iga utsinde usenge usubizwe uyu mujyanama ari hano yajyaga nyicaza akambwira ngo icara ngo uhane ndi nyogosenge ntanyo kugira ntasugira nta mwene wanyu ugira icara ngo uhane naze hano uyu mujyanama akambwira ngo icara ngo uhane ndi nyogosenge hanyuma yakundaga kumbwira ngo iga usenge utsinde kandi usenge usubizwe ngira hino mubyeyi uwo mubyeyi rero yarandeze akangira inama hanyuma ndashima Imana ko uwo wambereye nyogosenge icyo gihe igihe cyaje kugera nibyo mwisengeneza wanjye ntagubeshye ndashima Imana ko Imana ari Imana ijya ihinduranya amateka turaririmbye ngo ni Imana inyuranye ibihe ni Imana inyuranye ibihe bikabaho byari ibihe by'umwijima haleluya nahoranaga ibikomere mu mutima igikomere cy'ubupfubyi nuko ntagira umuvandimwe ariko ngiye Yesu aranduhura ampa umunezero wuzuye nsoza ndashima Imana ko mu bintu nari naramusabye nari mfite igikomere cya data papa yari inzobe ndavuga ngo izampa umugabo w'inzobe hanyuma ndasenga hanyuma uwari masenge ahinduka umugabo haleluya amen ni ubuhamya burebure ariko ndabashimira uyu mugabo witwa Yesu yarakoze ko ari umugabo ujya unyuranye ibihe umuyobozi wa gahunda yaje ujya unyuranye ibihe bikabaho mbwira aba bana b'abakobwa n'abahungu ngo nimwimenye hanyuma munyurwe mwihangane mugerekeho gusenga hanyuma nta kintu muzigera mwiburana kabisa witwa Yesu Imana ibahe umugisha amen Imana ibahe umugisha mu izina azaba witeka yose naho yaba yarapfuye azongera abeho uwizera umwana w'Imana azabaho iteka ryose naho yaba yarapfuye
azongerabeho nange nzamuzura nzamuzura kumunsi w'imperuka nange nzamuzura nzamuzura kumunsi w'imperuka nange nzamuzura nzamuzura ku munsi w'imperuka nange nzamuzura nzamuzura ku munsi w'imperuka uwizera umwana w'Imana azaba w'iteka ryose naho yaba yarapfuye azongera abeho azongera abeho haleluya amen haleluya amen uwo muririmbyi amaze igihe amfasha ko umuntu wizera umwana w'Imana azaba kwiteka ryose ngo naho yaba yarapfuye Imana izamuzura Imana ishimwe nitwa mushimi Imana Rasheli ndumudongi wakora Jumajire ndu Kigali ndu umudamu ufite umwana umwe n'umugabo Imana ishimwe ngiye guha ubuhamya iminota mikeya mbabwira ko uwizera umwana w'Imana azabaho Imana ishimwe kandi umuntu wizera Imana ijambo ryo ryatubwiye ngo hahirwe uwizera ko ibyo yabwiye n'umwami Imana bizasohora muze kumfasha mu nyikirize Amen. Nabonye mwitonda cyane ariko mumfashe nta muntu utishimira umuntu avugisha ndakamusubiza. Siko bimeze? Haleluya. Amen. Muzamure ibiganza dushime Imana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Eh. Iyo bagitambwa motivation. Iyo wikirije umuntu nawe yumva ko ari mabwira mu byukuri nawe amwitayeho. Siko bimeze se? Ndashima Imana rero ndi kuno musozi ko Imana impaye amahirwe yo guhagarara imbere yayo. Mu byukuri nta muntu afite ikintu abwira Imana cyangwa avugira mu bantu b'Imana. Ariko ndashima Imana ko impaye amahirwe yo kuvuga imbaraga zayo n'imirimo yayo. Ibi biri mu bintu umutima wanjye ukunda kuvuga Imana nkayivuga ibyo yakoze kandi nkayivuga neza. Kuko Imana iyi dukora ibintu rimwe na rimwe ibishaka ko hari n'abantu bifasha cyangwa wabibwiye n'urushye akaruhuka kuko hari abantu bicaye ahangaha hari ibintu batumva neza birashoboka ko yamahirwe Imana impaye guhagarara imbere yayo hari uwo yakongera akazuba mu mutima Imana ishimwe nababwiye umwirondoro wanjye mbabwira ngo ni amazina yanjye nitwa mushimi Imana Rasheli ngiye kubabwira nubwo mvuka I Kigali ariko mvuka mu majyepfo I Nyanza kubigega cyangwa se imuganda mure muri kariya gace niba hari abagize bajya mu majyepfo urahazi aho hantu niho mvuka kuva ke mbere ya genocide niho twabaga kugeza nino saha ababyeyi umubyeyi wanjye aracyahari rero mu magambo make ngiye kuvunagura bitewe n'igihe ubuhamya bwanjye aho bushingiye cyangwa icyo intego yabwo ni imirimo y'Imana yankoreye ntaceceka njyewe naravutse mvuka nk'abandi bana mukanya mbonye akana kaje hano gato cyane karandyoheye kukareba mu maso hari iyo ikintu cyose nkibonye hari cyo kinyigisha njyewe nari umwana muto nyivuka nge naravutse maze kuvuka ntago nemere gukamba kamba nk'abandi bana
tuno tubebe muteruye birashobora ko dukambakamba nge ntago nigeze nkambakamba narwaye indwara bita mugiga iyo ndwara ifata uruti rw'umugongo imaze kurufata irarumunga ku rwego rumera nk'urushiraho mu mugongo haba amazi menshi yereka amazi birangira mbaye ikimuga ya maguru y'umwana yari yaraje yose ahita yisubirirayo sigara nimereye gutya fite utuguru nyine mbega ninkora amajeste mu ndebe kuko hari n'ibintu umuntu atabona ko ntavuga haleluya haleluya amen ni ibintu bifite uburemere mu mutima wanjye kuko ibi mbavuga ntago ari amagambo hari abantu banzi neza n'ubakiriho banzi uko nari meze kuko byambere yishimwe rikomere kuko hari n'igihe uvuga ibintu abantu bakavuga ati si uyu muntu ashobora kuba abeshya ariko ndashima Imana yuko Imana ikora ibirenze cyane ibyo twayisabye n'ibyo dutekereza Imana ibishimirwe maze kuvuka gutyo twaturenge twisubirirayo hasigara utuntu tutunifu tudahagarara tutabuja nahoraga ndyamye ubuzima nari ndimo bwose muri iyo minsi uko ndyamye nta musatsi nagiraga nahoranaga uruhara ku mutwe kubera guhora ndyamye nta ruti rw'umugongo nagiraga mu byumve impamvu mwese mwice no kubera ko mufite uruti rw'umugongo siko bimeze se rero nta muntu udagira uruti rw'umugongo cyangwa crone vertebrale wakwicara ngo bimukundiye yatembagara muri make ntagaba ari umuntu ufite imbaraga zo kwicara nge rero ubwo buzima nabumaze ndyamye ariko ndimo ndihuta cyane n'ubuhamya burebure ikiro cyaje kuba nari mfite papa wanjye ari umukozi w'Imana abariya babyeyi bacu bicaye hariya yari mwarimu w'umudugudu waho ngaho ikavumu Inyanza harimo umudugudu papa yayoboraga muri icyo gihe mbere ya Jenoside uko yayoboraga umudugudu ariko yari n'umukozi w'Imana mwiza ukunda gusenga Imana akabaza Imana ibyanjye akabaza Imana uyu mwana kuko ngiye baramvuje biranga mvurwa n'abaganga benshi intambara yabaye bafite transfer yo kunjyana aho bita igahini kugeza ino saha ntaho nzi kuko Imana yanyishije mbere ariko mbere ya byose mwumva aho byaturutse kugira ngo nkire ubwo papa akansengera uko asenga Imana ikamubwira ngo uyu nguyu urasheri uyu mureba azakira kandi azankorera numvishe papa wacu umushumba yavuze ibintu anyibutsa papa wanjye papa yakundaga Imana cyane rero intambara ibaye yaje mbere abibwira mama aramubwira ati hagiye kubaho ibintu bimeze gutya na gutya na gutya ariko mwebwe muzubaha Imana rero muri ayo masezerano Imana yamuhaga yaramubwiraga ngo nubwo rashira ryamye ahangaha ngewe aho wasigaga niho wasangaga niba usize hariya kugasanga imvura ikagwa niho yanyagiriraga niba aho usize hose yaba ari izo keretse umugira neza wazaga akahanyanuka ko ndabyibuka muri icyo gihe aho kantu sijya nkibagirwa ukuntu imvura yaguye igwa nta muntu turi kumwe ni kumwe na murumurange muto cyane unkurikira abona imvura yaguye buri cyakora afata umusambi awundenza hejuru kugira ngo nyina ntwikire namwe nimwaze ya musambi yo mu cyaro n'ivumbi imvura iguye byari ibintu byari bikomeye cyane ariko Imana haleluya amen haleluya amen haleluya amen haleluya amen Imana ikabwira data ikamubwira ngo rasheru uyu azahaguruka azamukobwa umeze gutya na gutya azankorera Imana ikayimusobanura cyane kuko Imana ni nyakuri ivuga ukuri Imana ni inyangamugayo iryo jambo ndarikunda Imana ni inyangamugayo mwino minsi isi tugezemo harimo abantu bihunda mugayo ibyo murabizi ariko iyi Imana umuririmbyi aba ngo yitwa ntihemuka Imana ntigihemuka Imana ntikoze isoni Imana ijambo ivuze irarikurikirana paka irishohoje iyo minsi yaraje rero intambara ibirabaye ibaye papa masezerano yari afite n'iryo gutaha ryari ririmo yaramubwiye ngo ngiye kugucyura ariko nzakurindira umuryango koko tugiye kumva twumva iwacu i Buganda mure bararashe barashe rero buriya umuntu wese ufite ikibazo cyane ni utaka mbere ngiye mba ndatatse ngo mama nampeke kandi hari murumuna wanjye muto cyane niwe wari ukeneye guhekwa kuruta nanjye ubwo ngubwo nkitaka ngiye ntabwo najyaga mu mugongo ngo bikunde uheka umwana ufite amaguru impamvu uko duhinja ngo dushyiramo ukabona ujishe no hasi ni ukubera uturenge
rero ngewe iyo bamaraga kujisha hejuru hasi ho barazirikaga kujya ufate mu mugongo bagashyira ikindi kintu nari umuntu babaje cyane utari no kwifuzwa ariko imana yangezeho haleluya imana ishimwe imana ingezeho irandeba ibona ko nkwiriye kubaho amen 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 imana irandeba ibona ndo kugirirwa impuhwe kuruta abandi bose ubwo nibwo papa ntago yarahari mama wanjye yahise amwita mugongo koko murumuna mukuru wanjye aheka murumuna wanjye twambuka hakurya y'iwacu tugezeyo byabaye ibintu birebire mu kwihuta mama wanjye asiga ku muntu ari ajya kwihisha ngiye barasika ariko hari ikintu nakunze nuko imana iteza ikibazo kugira ngo ikemure ikindi ngiye abantu bica barazaga aho basanze ndyamye bakagihirikisha ikirenge ikintu kintu bagafata icumu bagahirika abaturururu nta warwinja rwadutera umwako bakigendera abaje bose bakavuga gute ati ururuntu unwati wakishe ko ndeba tikivuga ati reka reka iki cyagutera umwako bakaziga gutyo mbega mpinduka ikintu giteye umwako niko bavugaga ariko iyi mana yarandebaga ikabona haleluya haleluya imana yangezeho irambwira ngo nimbeho birakunda Imana ishimwe kwihuse papa wanjye yaje gutaha nawe gutaha kwa isona ko amashini akomeye cyangwa se ikintu giteye ubwoba kuko bagiye kumwica yaravuze ati abantu bagiye kunyica ntabwo wakijijwe arabatika mbanze mbwiriza abantu tugiye gutahana arababwiriza amaze kubabwiriza abasomera ijambo ngenduye mu kisilamu wacu murabizi abisilamu kwizera kwabo ariko baravuze ati burya reka mbabwire umuntu yihagararaho kuko atari yapfa ariko ubonye urupfu rugusatiri wakwatura natabaho kuko impamvu abantu badakizwa n'impamvu abantu batizera imana ngo bihane neza nuko waba wumva bagishigaje iminsi ariko uzi neza yuko uwica ahagaze aha nawe nta kwihagararaho wavuga ati uwiteka wakira ubugingo bwanjye barihannye papa arabasengera arangije barabataha imana irabacyura bataha neza bakimara gutaha twebwe aho twari turi byabaye nk'uko tugera tugaruka aho twahoze tugaruka ari amatongo bahasenye tukihagera nibwo imana yaje kuvugira muri mama mama wanjye yagize umubabaro umeze gutya njyewe nari umuntu bigoye kurera akavuga ati mbana kusigira iki kintu papa we ukaba umwishe uburashira nzabumaze iki ubu wambara ukamwica nawe ubu ko nta kintu amariye imana iramubwira ngo ndirahiye ibyo navuganye n'umugaragu wanjye haleluya ikintu aho ngaho namaze kumenya nuko ijambo ry'imana ridapfa nuko umuntu yapfa imana iherekeza ijambo yavuze imyaka ibihumbi bakirisohoje ntabwo imana yakanzwe nuko data yagiye ntabwo imana yakanzwe n'ibyabaye yahekeje ijambo yari yaravuze ngo rashera azagenda iryo jambo ntiryapfuye imana iracyakora imana iracyavuga uko yari iri kera niba munsi mikuru ntabwo izigera ivaho imana ni inyangamugayo mu byivuga n'ibyo ikora ntabwo ishobora kubeshya imana iravuga ngo ndirahiye ibyo nasezeranye n'umugaragu wanjye ndabisohoje mama yuzura umwuka wera yuzuye umwuka wera arambwira ati rashe shima imana uragiye nkazajya mureba urumva umuntu umeze utyo nta n'ijambo uba afite ngewe nawe ngo aragiye arambwira ngo nagiye numva sinzi ibyo arimo avuga nari mutope ariko reka mbabwire ikintu nzi ni uko umwana muto cyane ufite ubumuga runaka ariko hatarimo ikibazo cyo mu mutwe abazi ubwenge kuruta umuntu ufite ingingo zose nicyo kintu wenda nabashije kumenya kubera iki ni uko ibintu numva byambayeho njye hari ibyo nibuka byinshi amaze kubivuga gutyo yahise asingira umuseke umuseke murawuzi bene da umuseke yasingiriye umuseke w'inzu nyine bari bashenye idari arawufata arambwira ati yashe mu izina rya yesu reka mbabwire umunyamwuka ni umuntu uteye ubwoba umuntu iyo amubonye ari mu nzu arava ati ni umusazi wambwira gute ko umuntu afata umuseke
ukawuhagara ukavuga ngo ugiye gufata umere nk'uwitendetse n'ibintu bitumvikana arambye ngo fata ikizingiti cy'inzu ikizingiti cy'umuryango ndagifata arambye ati mu izina rya Yesu aragiye mu izina rya Yesu aragiye reka mbabwire Imana Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Arakomeza arashima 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 ajya mundi mavuga indi mavuga umwe avuga indi miruzuru umwuka wera hangije aravuga ati rasharuragiye kandi ubwo iyo akarura ari kumbona mpagaze nako ntigeze ngenda ariko kubera umwuka wera yararimo yarakomeje arizera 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 nagiye kubona mbona Jewe harije ndambira abantu ngo nibakambaze ngo amaguru yaturutse aho Imana yabitse runaka nazi niho yakuye yazana iyashira Imana irazana imanura amaguru imanura imitsi imanura inyama kwita nirukanka ubwo ngubwo nirukaze niruka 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 noneho nimufata uwo muntu utarigeze uhagarara ku isi ayigenzeho bwa mbere afite akarenge nka kuruhinja Nahagarara ndagenda genda uko ndimo ngenda genda abantu bicaga barambona ngo Yesu we reka reka hari umuntu cyase umuntu Imana yahaye amaguru rwose wari kumenya avuye ntabwo byari kuvamo Imana ishimwe haleluya amen barangije bambonye barabati cyuwa mwana kwedu wari wa mwana kwedu waragenze reka mabwire bihinduka igitabo kirenze kwemera abantu bavuze induru y'ihepfo gaherezo hakurya undi abahe abihishe bamwe baranayihishura bati ni hahandi reka tujye kureba ibintu Imana ikoze abantu baraza barande haleluya abantu bavuga Imana abantu barahaguruka bavuga ati isi yari yarabitubwiye tumupinga ntabwo twagemeraga ikumva ko ashira zagenda none disi bamwishe none twaragenze Imana irabikoze abantu buzura umwuka wera Imana ikora ibitangaza abihana barihana hari we muntu ngiye nibuka umwe w'umumama umugabo yari apfanye na papa yaravuze ngo nishaka nigendere ariko ngiye njyanye inkuru nziza ubwo ngubwo nyuma baratashye rwose bamaze gutaha ariko igitangaza Imana iragikora ubu ngubu nduku nguko umuntu reka mabwiye Jehova ji iyo mba ndi muri mu kagari igahini bampa ntawe ari kunsurika n'umuhanda nabonye hariya ntawe ari kunsurika ngo ngeze ahanga n'ibyavamo haleluya ariko Imana yera Imana ifite imbaraga zirenze izo twibwira ibyo umwana w'umuntu yibwira umwe Imana ntabwo ari ibyo yibwira Imana ikora cyane ibirenze cyane kura cyane ibyo twibwira Imana ishimwe ni ukuri tugiye gusenga mushumba ngwino dusenge ndashaka gusengera umuntu wese agira kwizera mumbabare mpaguke aroyizi nabanguke hano aroyi ngwino hano haleluya haleluya mumbabarire ngiye kubwira umuntu wese umuntu wumva atari yashyikira kwizera Imana umurimbyaza ngo wizere umwana w'Imana ngo azabaho iteka byose ngo naho yaba yarapfuye azongera abeho ubu ngubu hari ikintu nikishimisha rwose iyo nizera ko tuzabona batubanjirije ni ukuri mu batubanjirije na data rimwe kuko yagize iherezo rititiranwa yagize iherezo ryiza njyaga ngo nuko nzabona ibizima ariko nzabona na data simbizi niba ariko bizaba bimeze mu ijuru ariko kuko nzi neza yuko uwizera umwana w'Imana azaba iteka reka dusenge Imana dirija wacu Imana ishimwe amen Imana ishimwe amen Imana ishimwe amen ndashaka duhaguruka tugashimira Imana tugasenga nindangiza pasiteri aratumira abihana bari muri iki giterane ariko nagira ngo duhaguruke dushimira Imana imirimo yakoreye mwene data dushimira Imana imirimo n'ibitangaza ikora dushimira Imana ko yera dushimira Imana ko ijambo ryayo Imana ishimwe Imana ishimwe irarikurikirana ibihe n'ibihe Tukuramburiye amaboko mwami w'abami Yesu Mana shemwe uri Imana ishobora byose yego uri Imana igira neza uri Imana wakoze turabibona uri Imana wakoze turabibona n'amaso yacu uri muntu wese afite icyo yakuvugaho uri muntu wese afite amateka tubitse inzandiko nyinshi mu mitima yacu amina amina tubitse inzandiko zikomeye mu mitima yacu tubitse amateka menshi akomeye
tubitse ibihamya mu mitima yacu. Imitima yacu wayanditsemo amagambo meza. Oui. Urakoze kuri umwana. Urakoze kuduhaye imigisha. Urakoze kutwitayeho. Urakoze kwavanya abantu mu rupfu. Mana urakoze kwavanya abantu mu rupfu. Urakoze. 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 Urakoze Mana turagushimiye. Turagushimiye. Tukomeye amashyi tugushimira kubw'imbaraga zawe. Izina rya Yehova cyubahiro. Mu izina rya Yesu. Amina. Niko byageze bafata abagabo b'Abayuda
Ehi, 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 ehi,
Hallelujah.